Mu gihe cya gahunda guma mu rugo hari abakoraga mu gakiriro ka Rwamagana bavuga ko bagiye bacibwa amafaranga yo kugira ngo bakuremo ibikoresho by'abakiriya babo babaga barasize ariko ngo kugira ngo bikuremo byasabaga kutanga amafaranga ku buyobozi bw'aka gakiriro maze bakavuga ko ngo aya mafaranga yanyuzwaga ku witwa Shaban ibintu bavuga ko byababangamiye kuko ngo hari nabirukanwe kubera ko babwiranye ko ari amafaranga batanze kugira ngo bakuremo ibi bikoresho abo twaganiriye bavuga ko batanze 2000 abandi bagatanga 10,000 gusa ngo ari nabo bacaga 50,000 nk'uko babivuga nasohoye ngiye naje gusoramo inzugi eshatu zimbaho pangura 2,200 ayo faranga 2,200 wagiye wako wayahagande yafataga uwitwa Shaban noneho ejo bundi nje anyanca amande 2,200 muri ubwo mbabaye rero mbabaye mvugira rimwe ndavuga nti nk'aya mafaranga muduca ajya he arangije bambwira ngo twagiye tumusezeza ko yaturiye amafaranga ngo kugira ngo nanjye ninjiremo ni 50,000 ngomba gutanga ngo cyangwa se akamfungisha nkajya insinda ngo nkajya kwicara yo nk'uko Thomas yicaye kuza gutwara ikintu cy'umukiriya baducaga amafaranga kuvuga ati mwajyaga mu biciro kuvuga baduhaye amafaranga aya n'aya nkanjye nari mfitemo intebe kugira ngo ijyane nabibwiye umukiriya wanjye kugira ngo ko tubahaye 10,000 kugira ngo n'umuntu wese waza kuba yagira ikintu atwara yaba arugura urubaho yaba arugurisha urugi cyangwa agurisha igitanda nuko yabaga byanze bikunda yabaga afite ikintu agomba kuba ntago byari ngombwa kuvuga ngo uraza ugitware kucyo kuntu ugendere gusa bagucaga amafaranga ukayaba waba utayabaye nyine ntikintu ugitware nyine wewe ushobora kuba nkanjye ntabwo nahaye perezida nahaye uwo yabaga yahasize wundi ari buze gusimbura ariko bose nyuma y'umukarite barakoranaga ntago ari ngo ni umuntu ku giti cye babaga bose babizira nkivuga ngo agahamagara kubata amafaranga yasigira uyu runaka ukayamuha nyine ukagenda wewe aguhamagara yewe ariko ngo yasigire nde njyewe nahaye nawe twashe abandi ariko bose muri rusange babaga bakomeje communication bavuganye basabaga yuko ubanza kubahamagara nibyo ukabahamagara washaka bakakwihorera washaka nyine ubwo nyine bakanagufata njye hari igihe nabahamagaye nyine nemo na matera nanjye nabonye kiraka mayu yaranyihorera bakanyihorera kandi nimero arizo bampaye naho ndi muntu wundi wari ubyemereye kuba yabikora nibo ubwo rero iyo wagiraga n'amahirwe bakagufata nzi neza ko bakwakaga amafaranga bakwakaga amafaranga atari no munsi y'icumi kuba harimo bamwe mu birukanwe bazira ko bagiye babwirana ko batanze amafaranga yo gukuramo ibikoresho byabo muri bo harimo bavuga ko bari guhura n'ingaruka z'uko abakiriya bari kubabaza ibikoresho byabo njyewe nk'ubu ngubu n'abakiriya bamereye nabi nk'ubu yarampagaritse kandi mfite ibikoresho by'abandi ndema gusabwa ariko sinemererwa kwinjira mu gakiriro icyifuzo cyabo mfite ni iki kugisa nuko rwose mwaturengana mukagenda mukatuvuganira twebwe icyifuzo cyacu nk'ukuntu leta yari yavuze ko ibintu bya covid abantu bakora ku giti cyabo bagomba gufata ibintu byabo bakajya kubikora mu ngo zabo ariko byaratabaje kuba abantu baraje nk'abayobozi bacu bakadufashije bakaduca amafaranga kugira ngo tubitwe tukibaza ese iyo amafaranga dutanga ni ruswa yuko turimo gutwara forode ni ukubera iki burimo kuduca amafaranga mbese twabuze ahantu ingingo yaturengera turayibwa ndayambaje Jean Vimoze w'aka gakiriro ka Rwamagana ahakana imivugo n'aba bakozi ngo ko nta mafaranga bigeze bamuha yagize ati mu by'ukuri njyewe ntabwo njya kuvuga ngo Shaban ari hano cyabikora nta mugushakira ngo amukwereka niba koko hari umuntu wamuhaye amafaranga yaba yarabingejejeho ariko nge kugeza uyu munsi nta muntu yigeze azambwira ngo nahaye Shaban amafaranga uretse ko nabyo ndabyemera impamvu navuga ngo umuntu ni umuntu birashoboka ko wari wayamuha uretse ko ntazi icyo yaba yaguraga nawe icyo cyo cyaba ari ikindi ubwo nagikurikirana nkareba koko niba koko Shaban hari amafaranga bamuhaye ubwo wari umbwiye iryo zina numva hano tutanarifite niyo mpamvu ngo ubwiye abantu bakora hano ariko no Shaban natsiyera ariko niba wari wamuhaye amafaranga nta munyamuryango hano wigeze angeraho cyangwa ngo agere ku muyobozi wa Kiro Direct hano nkamubwira ati twahaye umuntu amafaranga none ndiyaduhaye rese ntayo Ntezirya Shaban umwe mu bavuga guhabwa aya mafaranga akayashyikiriza ubuyobozi bw'aka gakiriro abajije ibyo kwakira aya mafaranga yasubije muri aya magambo icyo kibazo rero cyo gukuramo ibintu bakavuga ko batangaga amafaranga bakibwaga amafaranga ntabwo icyo kintu cyabagaho ikintu cyabagaho amafaranga yatangwaga yari amafaranga y'ibijyanye n'isuku n'umutekano niyo mafaranga nzi yatangwaga hano ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bavuga ko butari buzi iby'iki kibazo ariko ngo bugiye kugikurikirana mbonye umuvunyira Jab ayobora akarere ka Rwamagana ukitumenyesheje ubwo turakurikirana kuko hari abakorera mu gakiriro bafite nimero zacu bafite n'uburyo tujya dukorana iyo bagize ikibazo bakakitumenyesha icyo bari baratumenyesheje ni icyo abatari barimo gukora
bifuzaga ubufasha bw'ibiribwa twarabahaye iki mu bibazo bari bafite ntago bigeze bakitubwira ariko ubwo tukimenye turagikurikira nkuko bivugwa n'aba bakozi bagiye bacibwa amafaranga barasaga 30 ngo abirukanwe barazira ko bagiye bahura bagahana amakuru yuko bagiye bakuramo ibikoresho batanze amafaranga ku buyobozi ibi bikaviramo umwe gutaha ikintu basaba ubuyobozi bw'akarere gukemura mu maguru mashya Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.